reka tugusuze ukurikiranye BTN TV tukubwira ngo igicamunsi kiza, umugoroba mwiza cyangwa igitondo kiza bitewe naho uherereye. Reka rero tukubwire ko ibiganiro bya BTN TV bigomeza bigakomeza bigenda bisimburana, tuva mu bivuga mu cyumweru, tuva mu ijambo ry'Imana, ariko tukaza n'ubundi umwigisha mana y'i Rwanda n'ubundi tugiye kubana nawe. Nta wundi rero ubwo ni habishuti, reka tumwakire muri studio za BTN TV. Iminsi yari ibaye myinshi, ariko niba aragitegura imizingo y'ibitabo azazana aha ngaha kugira ngo abereke ukuri. Habishuti, ikaze n'ubundi kuri BTN TV. Iminsi yari ibaye myinshi. Nanjye ndasuhuje abakurikira BTN TV mbabwira ngo amahoro, amahoro y'Imana y'i Rwanda, amahoro y'Imana y'i Rwanda yirwa handi gatahi Rwanda. Ibane n'abanyarwanda bose, ibane n'isi yose. Umuntu umwigisha amana y'i Rwanda rero, wenda nkuko umunyamakuru mugenzi wanjye abivuze, ubundi kuki interuro ibaye umwigisha amana y'i Rwanda ni kubera iki? Kuki tuvuze ngo Imana y'i Rwanda ni kubera iki? Imana y'i Rwanda, ese Imana y'i Rwanda gusa niyo abantu basenga gusa? Amadini asenga iyihe mana? Ese amadini ni ayahe? Ese kera mbere na mbere amadini atari yaza mu Rwanda, mu Rwanda rwo hambere, basogokuru basogokuruza bo basengaga gute? Basengaga iyihe mana? Kongira ngo ngira ngo abakoloni batari baza mu Rwanda cyangwa se n'abamisiyoneri ubwo bafataga mu musinga yanze kwemera iby'ivanjiri ritagatifu bamubwiraga, hanyuma yamara kuryanga bakamufata bakajya kumuta ishyanga. Ubundi bo basengaga gute? Iyo myizere bari bamuzaniye hanyuma agasanga adashobora guhuza nayo, ni imyizerere yihe? Si icyo gusa rero, ngira ngo no kubibwira nk'uko umugenzi wanjye yamvuze ntacyo byaba bitwaye. Amazina yanjye ni Habishuti Gashotsi Byongorera Nyaminani, ariko nkaba mfite n'izina ry'ibita nabatijwe, baryita ngo iki? Ni Kirisitu. Kirisitu mfite n'izina nabatijwe bita ari ryo banyita Jean Pierre. Ubuheruka niko witwaga? Niko nitwaga, n'ubu umuryango wanjye niko nitwa. Ariko ngira ngo nibyo Musinga yanze, ndetse n'abanyarwanda bamwe na bamwe barabyanga. Hanyuma amaze kubyanga, ariko twebwe muri iki gihe biragenda bitubera nk'umuco. Ku buryo umwana rwose avuga ati ndashaka kubatizwa, hanyuma yajya kubatizwa akavuga ati ngewe nitwa Bosco Jean Bosco, nitwa Pierre, nitwa Joseph, amazina nk'ayo ngayo, nitwa Jacqueline, nitwa Josephine. Ese ubundi ibyo byose byo ni ibiki? Batuzaniye ivanjiri ritagatifu, hanyuma batuzanira na Korowani ntagatifu. Ndabona ibitabo wabyikoreye hano kabisa, umuzingo yabyo by'abanditsi b'abahanga, ngira ngo bimwe turaza kubyifashisha. Iyi ni Korowani? Yego, iyi ni Korowani ntagatifu. Yego, urayibona ko ari Korowani ntagatifu. Inziranenge niko handitseho? Ni inziranenge. Ubwo ni inziranenge ntigira amakemwa. Ubwo ntigira amakemwa, hano hari umuntu mushya utemera baringa. Yego, ibyo ni ibitabo byose wagiye ukoraho. Yego, hano ndahabona igitabo cyitwa ngo ibyatahuwe mu mateka y'u Rwanda n'u Burundi. Yego, turaza kubona igitabo cya Monsieur Aloyse Bigirumwami, imihango n'imigenzo n'imiziririzo mu Rwanda. Ni Musenyeri. Hakaza turaza kubona Bibiliya yera nayo turaza kuyivugaho. Turabaza kubona abatagatifu mu minsi y'umwaka. Yego, babandi mujya mu mwiza, babandi twitwa nyina wa Jambo Iwacu. Yego, n'ibizingo by'imitabo Jean Pierre amaze iminsi ashaka. Yego, impumuro y'umubavu mu mateka y'utanga inkuru nziza w'umburizi. Yego cyane, umburizi. Baza kureba Semugaza wandabarasa. Yego, ikitaragarurwa cy'Imanyu Rwanda. Turaza kubona inkingi z'Ubuyisilamu, cyama cy'ibisobanuro ku nkingi z'Ubuyisilamu. Yego, hakaza n'igitabo no cy'umugusiro kabisa, kugira ngo uzabone ugiye kubisomureba mu mpande hagana hirya, hano hirya aho ngaho Rwanda. Yego, umurage ndangamuco kuva kera kugeza magingo aya. Magingo atuvuga ubwo n'uyu munsi. Nuko uyu munsi ni igitabo kirimo amateka y'u Rwanda uhereye kera kugeza na n'uyu munsi.
nyuma se abishuti ibi bitabo byose warabisomye maranzura se singura byose urabihuza uje kutubwira iki none narabisomye narabisomye niyo mpamvu nshaka ko ntagari nge wabisomye gusa uko nibwira ngira ngo hari nabandi babisomye kabisa noneho mukuza kugira ibyo tubivugaho tubyungura naho inama nabantu baze kugira icyo batubwira kuri iriya nomero kuko iriya nomero yacu irafunguye ubwo 0 reka tubabwire 0783881195 ubwo ni nimero ya bishuti yego si nicyo gusa iba no kuri WhatsApp kabisa ubushobora kujya no kuri WhatsApp ukatwandikira ubutumwa hanyuma mara kubutwandikira cyangwa se voice uduhaye hanyuma tukaza kugusubiza Semugaza ndabarasa niwe tugiye kureba ndikona pasare wari gushyiraho oya ni ibitabo ngira ngari kubinyuzaho byose ugenda binyuzaho kugira ngo ukurikira BTN TV baragenda babibona abibona kugira ngo babashe kubibona neza Semugaza ndabarasa n'uyu n'uyu nguyu kabisa nicyo ubwo aragenda binyuzaho inkingi n'ukuvuga ngo ncamake y'ibisobanuro ku nkingi z'uIslam yego cyateguwe kandi cyakusanyizwe na ni inkingi bamwe mu banyeshuri cyateguye kandi gitunganywa na Sheikh Abdulham birakomeye ayo ni ya mazina batuzaniye agorana aragorana no kuyandika ku buryo abantu bajya no kwandika ugasanga Abdulkarim yego kabisa ku buryo bajya kwandika cyane twe na Dr. Yashya Ibrahim icyo mbashimira gusa kuri icyo gitabo cyabo ibitabo by'Abarabu ndabyita ibitabo by'Abarabu kuko ni idini ry'Abarabu yego noneho hakabaho ni idini ry'abazungu ari ryo abantu bitwa abakristo abakristo bya ni idini ry'abazungu abayisilamu ni idini ry'Abarabu idini ry'Abarabu urumva rero ubundi kuki hariho amadini ubundi amadini ni buriya ni nkabiri muri make uje kudusobanurira impamvu hariyo amadini nima ni kubyumva neza amadini ni abiri hari abakristo hari amadini y'abakristo hanyuma ubwo niyo y'abazungu kuko ayo ni idini ry'abazungu hakaba n'amadini y'Abarabu hakabaho n'idini ry'Abarabu ntago ari amadini menshi idini ry'Abarabu ni ririmo abayisilamu kuko impamvu ari idini ry'abazungu ikimwe ni iki ngiki ni ukuvuga ngo ni idini rivuga Mariya rivuga na Yesu hanyuma cyangwa se Yesu noneho rikagira n'andi madini menshi arishamikiyeho yego yamara kurishamikiraho rero ari naho turagenda tugera kuko urasanga ari naho bakuriza kutwita n'amazina y'abantu bapfuye babo ba Jean Pierre ba Bosco ni abantu ngo bapfuye kera abazungu ibiyongiye oya kandi bari muri iki gitabo cya gitabo birimo aha ibi bitabo by'aba iki ngiki cyitwa abatagatifu urabona ko iki gitabo kiravuga ngo ni abatagatifu mu minsi y'umwaka yego ni ukuvuga ngo yamana ya imana y'i Rwanda y'irwandi gatahi Rwanda ntabwo twashatse kuvuga ko abanyarwanda bafite imana yihariye ari itandukanye n'iy'abazungu cyangwa itandukanye n'iy'Abarabu ni imana imwe rurema ni imana rugira ni imana ishobora byose ni uwiteka ni rurema ni rugira nkuko dufite ayo mazina ni yibizi ni Habimana ni Bamukamana ni imana y'i Rwanda y'irwandi gatahi Rwanda ngira ngo iryo jambo n'abantu hari batabasha kurisobanukirwa turaza kuri basobanurira kuki uwo mugani wabagaho cyangwa se n'ubugihari abantu bavuga ngo imana yirwa handi gatahi Rwanda kuki se ngewe ndi kuvuga ngo ndi kwigisha mvuga ngo umwigisha imana y'i Rwanda mwigisha imana y'i Rwanda bitandukaniye hehe rero ni kubera iki hajeho ukuba umwigisha imana y'i Rwanda kandi hariho ya madini y'abazungu cyangwa se rya dini ry'abazungu ari ryo rivuga Yesu Kristo n'imigenzo ye bagomba gukurikiza noneho hakabaho n'idini ry'Abarabu ni ukubera iki aho bitandukaniye nahanga ari nacyo nshobora kubaza n'abantu ndababaza ariko ngira ngo nanibaza ariko ndanisubiza ubundi imana y'abazungu yabategetse ko bagomba kutwita n'amazina y'abantu bapfuye urumva ikibazo hano giherereye none se imana y'i Rwanda yo hariya tugiye kujya mu mana y'i Rwanda ho nta amazina twita nayo duhimbye none ntanga cyangwa nayo n'abantu bapfuye nyine uko bimeze ubundi urabona ko
mu idini ry'abazungu ari ryo rivuga Yesu Yesu Kristo cyangwa se Yesu. Ni ukuvuga ngo iyo bagiye kubatiza umuntu ubugomba kubatizwa ariko bakakwita ni izina ry'umuntu wapfuye ariwe bita umutagatifu. Harya bagiye kubatiza ukavuga ati ngiye nitwa Yona nitwa Nikiza gusa. Oya. Ntago bakubatiza. Ntago bibaho. Ntago bibaho. Ni nayo mpamvu muri izi nkingi z'ubusilamu muri iki gitabo mfite hano ngira ngo sindi bubashe kubiza kubisoma hari bimwe turagenda tusa naho tubibereka ariko tuzagira igihe tubisome neza. Haraho bivuga ngo iyo batoje icyo bita umuntu shahado. Bamuhamazina tatu agahitamo bamuhamazina tatu yabarabu bapfuye akaza guhita muri mu ugahita muri mu y'umwarabu mu n'urugero bakakubwira bati Muhamadi cyangwa se bakakubwira bati Hussein cyangwa se bakakubwira bati Kadafi Abdul Karim Abuba abona barabu barapfuye bashoko baraguye nko muri Maroc baraguye muri byo bihugu by'abarabu. Nuno se muri Islam yugiye kubatizwa ko nuko abigenza kugwa amazina atatu ugahitamo. Ugahitamo izina rimwe. Ariko nta rinyarwanda rizamo. Noneho nabwo yugiye kubatizwa muri rya dini ry'abazungu ari ryo ryemera Yesu na Yesu kuko mfata yuko ari dini rimwe. Ni dini rimwe kubera iki? Nuko yaba abo tuvuga ngo nabarokore. Abo tuvuga ngo nabadive. Abo tuvuga ayo madini yose ashamikiye kuri Gatolika. Nubundi bari mu mujyu umwe kuko nubundi iyo bagiye kubatiza haba ari muri ya madini ari ku ruhande birangira nubundi bakwise Bosco wenda waguye mu Butaliyani cyangwa se bakakwita Jean Pierre waguye mu Busuwisi cyangwa se bakakwita Sarafine bakakwita Solange waguye wenda muri Suwede bakakwita Diane ikigirwamana. Ariko se ubundi ni kubera iki niba abazungu n'abarabu baratuzaniye imana wenda imana itandukanye n'iyi Rwanda kuko bafite n'imigenzo yabo n'imigenzo y'izo mana ni kubera iki bataretse kuko abanyarwanda hari icyo bagiraga mbere kuko hari nibanga ririmo ni iri abantu bagomba no kumenya ibanga ririmo ni iri ni ukuvuga ngo bo batubatije ku mana y'i Rwanda ku mana y'isi yose ku mana y'abazungu ku mana izunguruka hose. Ariko se kutwitirira abantu bapfuye ni ukubera abo bantu aribo bakoze neza gusa ese abanyarwanda bakoze neza ku buryo umunyarwanda ashobora kujya kwitwa izina akitwa izina rya sekuru. Icyo bishatse kuvuga ni iki ndagira ngo ndaza kugisoma muri iki gitabo nawe numvishe waje wahinduye amazina ayo nari inkuzi yego ayo zina bambatije bampamagara impamvu naryanze ngiye no kuyivuga ngira ngo nta yindi mpamvu yindi ugiye kuryangira kuzi mikoro za BTN ni ukuvuga ngo naryanze uri habishuti mwene ndi habinshuti gashotsi byongorera nyaminani ubwo gashotsi yari papa wawe yari papa wanje byongorera byongorera rizo gukuru nyaminani yarizo gukuruza ampaye ayo niyo nabatijwe ubwo ngubu warabatijwe cyane rwose ubu watuzwe narese inde wakubatije oya ntago kubatizwa ubundi habishuti gashotsi yego byongorera harya byongorera nyaminani ampahinga ariko se nicyo nyine ko bigoye kuyafata bishuti nacyo turi gusobanura hano ni kubera iki abazungu bahisemo kutwita amazina y'abantu bapfuye bakabita batagatifu abarabu nabo bagahitamo kutwita amazina y'abarabu bapfuye. Ese ubundi ni kubera iki bo batwitirira abantu bapfuye twebwe nta bantu bapfuye twebwe dushobora kwitirirwa noneho bahamagara Jean Pierre wapfuye ngiyewe nkwitaba ubwo nkaba ndi Jean Pierre wabuguye mu Busuwisi. Ese ni ukubera iki rero hari ibintu ngira ngo bimeze nk'ahari nka bitatu urumva ko mu Rwanda tugira ubundi mu Rwanda kera muri iki gitabo hari page ndi busome ngira ngo ni page nk'iya mirongo irindwi na gatandatu. Ese ubundi iyo baguhamagaye Jean Pierre ukitaba bakaguhamagara Jonathan ukitaba ubwo ntago baba bahamagaye umuzimu wa Jonathan wowe ukaba uri umuzimu wa Jonathan nkaba ndi guterekera umuzimu wa Jonathan. Ese kuki abarabu bahisemo kuza gufata abanyarwanda n'igice kinini cy'isi bakakita ayo mazina y'abarabu bapfuye. Kuki isi babaye nkaho bayigabanamo kabiri abantu bakitirirwa abantu bapfuye ariko batarabi wabo kandi twebwe dufite abantu biwacu.
icyo navuga kuri ibyo rero nuko kwitwa izina ry'umuntu wapfuye aba ari ukwitwa izina ry'umuzimu aba ari umuzimu iyo bavuze ngo ni umutagatifu nta muntu ushobora kuba umutagatifu ari muzimu byabaho se none se Byungura warahari ku buryo wita Byungura aracyahari Byungurira aracyahari oya nta uhari ariko nicyo ndi gushaka kuza kugushaho kugira ngo ndikugisemane n'abantu bacyumve yego urumva Byungurira ni sogokuru nawe ni umuzimu ariko ni umuzimu na nyaminani na nyaminani ni sogokuruza nawe na gashotsi ni papa nene honge nkitwa habi nshuti ubwo urashaka kwitirirwa imizimu y'iwanyu yose y'iwacu apari y'abazungu none nitwa Jean Pierre Jean-Pierre ubwo ni umuzungu wapfuye ubwo ni Yohani Pierre ubwo ngira ngo ni nk'abazimu babiri bapfuye ariko hano ho bakabita kare abatagatifu yego ese ibyo bintu ntago bishobora kunkururira kaga impamvu ntago bishobora kuntera inyatsi impamvu utabona amafaranga ntago bishobora kunteza ibibazo impamvu twitwaye amazina y'abarabu tukitwa n'amazina y'abazungu ntago ashobora kudutera ibibazo noneho abo bazimu twitirirwa bakatunyaga cyangwa se bakaduteranya n'abazimu bacu ese ubundi bo babahehe abo bantu bapfuye twitirirwa babahe nasaba ari mu nyanja babazirikiye kuko urasanga mu kera abanyarwanda na n'ubu iyo umuntu apfuye baravuga ngo umuntu yitabye imana ubwo ni kigaragara ko imana yamuhamagaye umuntu kera yapfuye na n'uyu munsi baravuga ngo yitabye imana imana yamuhamagaye ku mana hari abantu benshi ubwo imbara yitabye imana urumva rero niho urumva ko iyo umuntu apfuye ajya ku mana umuzimu wa sogokuru usigara ku isi oya umuzimu wa sogokuru ngende manza misoma hanga kugira ngo uze banza usome kugira ngo uze gusobanukirwa ngiye kubyumva neza nti nabisoma ngiye gusoma rero iki gitabo cyitwa twakibereze tugiye gutangira cyitwa umurage ndangamuco kuva kera kugeza magingo aya abantu bakimenya gusomaga abandi bagisoma iki gitabo niko kivuga niko cyitwa hanyuma niko cyitwa hanyuma bajya no kucyandika ngiye nkisoma uko bajya kucyandika byagenze ngo abadage igihe bari mu Rwanda mbere y'ababiriki baraje bafata ibi bintu byacu byose twakoraga bimeze nk'imigenzo yego birimo guterekera birimo kubandwa birimo guterekera mu bazimu bapfuye barabitwara babijyana iwabo mu nzu ndangamurage yo mu Budage ngira ngo babihurije hamwe n'abandi bazungu hari yego kuko bari bamaze kubona ko abanyarwanda ari abahanga baravumbuye icyo kintu cyitwa abazimu kandi abazimu babaho abazimu atari abantu babi noneho ahubwo nyuma yaho bamaze kubyigaho twarabibatanze ku ngoma y'umwami Ruganzu guhera mu 1500 kugeza mu 1545 noneho baravuga bati abanyarwanda kuki bagira ibi bintu byo guterekera abazimu ni ibiki kuko kera habagaho ibintu bita kubandwa ntahina nabisoma nubwo ngiye kubisoma ariko kubandwa nibyo bita kubatizwa urabona iyo bagiye kukubatiza mu bazungu baravuga ngo ngiyewe runaka ndakubatiza mu izina rya data wa twese ni iry'umwana ni iry'umwuka wera hano mu mandwa nabo bakuganda kubatizwa mu mandwa ya runaka rero ukaba ubatijwe mu bazungu kandi urumwirabura bakakwita ni izina ry'umuzungu ubwo hubwo nicyo bishatse kuvuga ko ukabubanzwe mu bazungu abifite ukoraza kugumura abakirisitu n'abakene basiramura oya nago nagari kubagumura uko urabona biranditse hano none w'icyo gihe rero urumva ko ubanzwe mu bazungu ubanzwe kwa Yesu bakakwitirira na Jean Pierre waguye wenda mu Busuwisi waguye mu nyanja bakavuga ngo ni umutagatifu ashobora kuba wenda yaranibye cyangwa se yarazize n'abagore ibintu byinshi baramugaburiye isamaki noneho bajya bahamagara Jean Pierre ukitaba wa undi wapfuye mu Bubiligi akaba ari witaba wowe ukayituza uti ngende Jean Pierre yamigisha bakayitwara rero n'abarabu nabo babonye yuko abanyarwanda barabahanga bakora idini ryabo bamaze gukora idini ryabo baravuga bati dushyizeho n'igitabo cyacu cyanditse mu cyarabu baravuga bati ni korowani nzira nenge kandi bavuga ko cyavuye no mwijuru kandi imana cyavuye mwijuru na bibiliya ngo ni imana yihume na bibiliya nayo barandika baravuga ngo imana yihumetse ni bibiliya yera urumva ko yera kandi ivuye hehe mwijuru ni ukuvuga ngo abanyarwanda nta gitabo dufite cyavuye mu ijuru nimba mbyumva neza ubwo imivumo myinshi dufite twiterwa n'aba bantu ba Jean Pierre bandi ngiye no kubisoma abantu babyumve kubera ko ndasoma hari nago nagwa ngo usome n'amaso yawe nayo menya amaso yanga atangiye gusaza rero hano haranditse havuga ngo baranditse hejuru titire y'amagambo iravuga ngo abazimu ni kuri page
ya 77 noneho baravuga ngo kuva kera abanyarwanda bemeraga ko umuntu agizwe n'umubiri uboneka n'igicucu kitaboneka byombi biteranye mu biteranye mu kiremwa gifite ubwenge no gushaka igicucu kitaboneka urumva kera basogokuru bemeraga ibyo bintu kuba umuntu agizwe n'ibyo bintu bigera muri bitatu urumva noneho baravuga ngo gifite ubwenge no gushaka neno harakomeza avuga ngo iyo umuntu apfuye umubiri ubumurambo igicucu kikaba umuzimu utagaragara kandi udafatika uri kumva ibyo bintu umuntu muzima ntagira igicucu muri kutwumva badukurikiye kugira ngo tuze kujyana muze gutanga n'inyunganizi inomero yacu niriya noneho kugira ngo turebe iby'abazungu batunyaze ndetse n'abarabu kuko na amadini abiri ntabwo ari amadini menshi ni idini ry'abarabu n'idini ry'abazungu ariryo ry'abakirisitu noneho baravuga ngo hano basogokuru baravuga ngo umurambo ngo igicucu kiba umuzimu utagaragara kandi udafatika nubwo umuzimu abikuzimu akunda iby'imusozi muri kubyumva aya mazina twitwa nubwo umuzimu umuzimu abikuzimu akunda iby'imusozi akaza gusura be bakiriho abasaba kumwubaha no kumwiyambaza arabagenzura ngo arore ko badata umuco karande ubwo urumva sogokuru wawe yaje kugusura aza mu gicucu kuko iyo umuntu apfuye baravuga ngo ntago murambugira igicucu niyo burya ngo urwaye igicucu kikabara urugi wabaye ari umuntu utuye hafi yaho ntuye yiciranye ngo n'abana biwe arwaye abona noneho igicucu kiwe akakibu abaza abana atari ko bimeze gute ko ndi kubona igicucu cyanjye ndi kubona igicucu cyanjye ndi kukibura kandi cyanjye kikagaragara ati ubwo singiye gupfa byarangiye apfuye bishatse kuvuga iki rero ni ukuvuga ngo iki gicucu cyangwa se igicucu nicyo muzimu iyo bakwise Jean Pierre bakakwita Bosco baba kwitiriye cya gicucu cyangwa se wa muzimu ubikuzimu w'umuzungu ariko ntiwitirirwe umuzimu w'iwanyu si nicyo gusa nti narangiza gusoma ni ukuvuga ngo iyo umuntu aryamye abantu bakunda kuvuga ngo berekwe umuntu agashaka kwerekwa ngo yerekwe n'abamarayika ngo yerekwe na Dawidi cyangwa se yerekwe na Yeriya urumva n'abazungu wowe uri gushaka ko umuzimu wa Yeriya cyangwa se wa Dawidi ari wuza kuza akaza kukwiyereka kandi akaza muri cya gicucu kuko tubonye ko umuntu agizwe mu bintu bigize umuntu harimo n'igicucu aricyo kigenda kikagikuzimu noneho ariko ntushake kubona igicucu cyaso ni ukuvuga ngo ubu iso sogokuru wawe cyangwa se umuntu wakundaga ashobora kuza akagaruka wowe waba uryamye akaza akakubonekera kuko aba ku Mana noneho wamubona ukavuga uti Yezu we Mariya arani nkiza umuzima aranteye kwa jina na Yesu umuzimu yanteye ugatokesha noneho turi gutokesha tubonye nk'abantu buke arukundura wowe tukaruta nka papa wawe ari kubwira ibintu aba yagusuye ukavuga ngo tokaho shitani kwa jina yawe burya uri kumwirukana aba yagusuye rero ikibazo gihari twebwe turashaka kujya ngo dusurwe n'abamarayika tutazi yego dusurwe na Dawidi tutazi wenda dusurwe na Budurukarimu umuzimu w'umwarabu tutazi ari ukubonekera ariko ntabwo dushaka kubonekerwa n'abazimu b'umuryango n'abazimu b'u Rwanda ndetse n'intwari z'u Rwanda zapfuye ku nk'abo ba Ruganzu abo ba Rwigema abo bantu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa b'abazimu b'u Rwanda ari nabo bakagombye kwitirirwa ibikorwa bimwe bisa naho bikomeye by'u Rwanda kugira ngo b'abazimu b'u Rwanda bagire imbaraga baduhe n'imbaraga birakomeza rero biravuga ngo abazimu ngo nubwo umuzimu abikuzimu ngakunda iby'imusozi akaza gusura be bakiriho abasaba kumwubaha no kumwiyambaza arabagenzura ngo arore ko badata umuco karande ahana abawurenzeho abaterereza indwara cyangwa ibindi byago abazima bambaza abazimu urumva ko kera basogokuru bambazaga abazimu abazimu bakabaterekera ibyo bita kubaterekera kuko baravuze ngo nubwo umuzimu abikuzimu akunda iby'umusozi iby'umusozi rero ni biki nuko ubona ni nk'uko ubona bavuga bati
abarabu bagira igihe cyo kubaga babari kubagira abazimu babo ntabwo bagira abazimu b'abanyarwanda yego si nicyo gusa no mu yandi madini bagira iminsi bizihiza bakavuga bati habayeho noheli Yesu yazutse nta nubwo ari nicyo gusa na Yesu nawe yarabivuze ngo hari ubwo yaragiye gusangira ngo ifunguro ngo nabigishwa be ngo nuko afata umutsima arawumanyagura arawumanyagura ngamaze kuwumanyagura arawushimira awuhereza abigishwa be arababwira ngo nimwakire muryeho mwese uyu n'umubiri wanjye ubatangiwe ngo kandi ngo mujye mugirira gutyo kugira ngo munyibuke yego urumva ibyo bintu ubwo iyo abantu bafashe wa mutsima w'amasaka cyangwa se wa mukati na ukarisitiya bakabifata bamara kubifata noneho bakabisengera bakabyita umubiri wa Yesu kugira ngo bibuke Yesu tayari baraterekere buri abaterekeye umuzimu wa Yesu babaterekeye Yesu ariko badaterekeye abazimu babo noneho nimba mbyumva neza ingorane tugira mwino minsi kuko dutokesha badata na basogokuru nizungurane nyinshi turi kugira ngiye kubigeraho ngo reka mbisome mbirangize kugira ngo dusobanure twarangije gusoma noneho barakomeza ngo arabagenzura ngo arore ko badata umuco karande ahana abawurenzeho abaterereza indwara cyangwa ibindi byago abazima bambaza abazimu akenshi babiyobewemo n'abapfumu ngo hari uburyo bubiri bwo kugusha neza umuzimu wateye bamwe bamwubakira inzu abandi bakamugondera indaro ibwami habaga amazu yihariye yubakiwe abazimu inzu yitwaga kwa Kirima niyo yari izwi cyane amaturo y'ingenzi bashyiraga mu nzu cyangwa muziko kugira ngo bagushe neza umuzimu yari amata inzoga ibishyimbo n'ibindi bihingwa babituraga bamaze kubitera amazi n'ingwa no kubitongera urumva uko niko basogokuruza babikoraga na basogokuru urumva bo baraterekeraga bagaterekera abazimu b'i Rwanda ariko bakabaha iki bakabaha bya bintu by'i Rwanda n'ubundi birimo ibishyimbo birimo amata ndetse n'ibindi yego noneho ariko hari ijambo dusomye aho bavuze ngo noneho abazimu bacu baratugenzura bakaza kureba ko dukurikiza umuco karande w'abakera noneho barongera bakavuga ngo hana abawurenzeho abaterereza ngo baterereza indwara ahana abawurenzeho abaterereza indwara cyangwa ibindi byago abo bazimu baterereza abo bandi bari imusozi aho ngaho ibyago urumva iso azaza kugusura kuko azaza kugusura gute rero azaza ari igicucucucu cyangwa se igicucu aza kuganiriza kugira ati niyitegeka uraho niyikiza uraho wowe numara kumubona uvuge uti mu izina rya Yesu papa ranteye utokeshe ngo kwa jina kandi we abakumana abana na Yesu abana na Daniyeli abana nabo ba Yesuwa na Aburahamu abana na Aburahamu ariko wowe uri gushaka kugira ngo uterekere Aburahamu wirwe umuvuga kuko niyo bajya gusenga babantu basenga imana navuga ko ari y'abazungu cyangwa se imigenzo y'abazungu bavuga ngo iki se ngo imana ya Isaka imana ya Aburahamu imana ya Yakobo imana ya Dawidi imana ya Dawidi nta uvugamo imana ya se nta uvuga ati imana ya Gashotse imana ya Byongorera imana ya Musinga imana y'abanyarwanda reka da icyo gihe iyo bivuze ubwo abantu bamwe bafite imyizerere y'abazungu cyangwa se imyizerere y'abarabu kuko twavuze ko imyizerere y'abazungu ni abantu bizera ibya Yesu n'ibya Yesu baravuga bati uriya muntu yahanzweho asenze avuga abantu bapfuye b'abanyarwanda ntago asenze avuga abapfuye b'abazungu ntago avuze Dawidi ntago avuze na Yakobo ati ni umupfumu no kumugendera kure ahubwo se ko abantu bahunga ubupfumu bagakurikiza imigenzo y'abazungu kandi ari nabyo biduteye akaga ni ukuvuga ngo urumva wowe wiswe Jonathan abantu bari kwanga guterekera abazimu kandi umuntu wapfuye wese yaba ari umuzungu yaba ari n'umwarabu cyangwa se umunyarwanda ubwo bose bamaze kuba umuzimu cya gicucu cyabo nicyo kigenda kikajya kuba hehe cyaba ku mana cyangwa se umwuka ukaba ku mana cyangwa se bakabikuzimo ariko nibo baterekerwa ubwo rero iyo bahamagaye bakavuga bati Jean Pierre ngiye nkwitaba ubwo mba mpagaze mu muzimu wa Jean Pierre
Hamishu aba bantu ko bapfuye wenda basinga bari mu kiriziya bari mu gatulika bari mu badive bari mu Islam. Aho ngaho ni bagomeze bakapfana bya bitekerezo bya bakavuga twi tuzagomeza twibire kwa Yesu. Ibi ngibi turi kuvuga nti babizi uko bapfuye nyine batazi ibyo bintu. Bimize bite? Bwa ngo bapfuye ni ba Jean Pierre ni ba Yonatani natwe mu Rwanda dufite abantu bapfuye ngabo ngabo. Ariko bari ba data bari basugukuru bari bandi bitwa imazina. Kugira ngo rero abanyarwanda bagire umugisha. Bagire guhinga, bagire kweza, bagire korora, bagire gutunganirwa, nta kindi kintu basabwa kindi. Barasabwa ko baterekera abazimu b'i Rwanda. Guterekera tubigarureho. Huye n'ubundi guterekera biriho. Ibiriho ahubwo uburyo duterekera. Duterekera abazimu b'abazungu n'abazimu b'abarabu. Kwakagumye guterekera ba data na basogokuru. Kuko urumva abazimu abapfuye. Nibo banyaga abantu ibintu. Ntabwo Imana yakunyaga ibintu. Kuko Imana ni rurema, ni rugira, ni ishobora byose, ni nyiri imbabazi. Yego. Ntabwo ishobora kukunyaga ibintu. Ahubwo ibintu tubinyagwa n'abazimu bapfuye. Ese abantu baravuga ngo amabuye agwa hejuru y'inzu. Abandi bakagira indwara zimeze nk'ibisazi. Indwara zimeze nk'uburwayi bwo mu mutwe. Ese ntibishoboka ko wabuterwa na babazimu b'abazungu? Wirwa wambaza. Bakagutera. Ese umuntu ngo yoroye inkigapfa. Nzana umugore akagenda. Ntabwo nkitera akabariro. Urumva ibyo bintu byose? Umuriro urara wakira hejuru y'inzu yanjye. Ubu biransaba kwimuka nkava ahantu nari ntuye nkajya gutura kure. Ese ntibiterwa wenda nuko wabanzwe Imana y'Abarabu cyangwa se wabanzwe Imana y'Abazungu ya Dawidi ya Salomo n'abandi, kandi waragombaga kubandwa mu bazimu b'Abanyarwanda ukitwa Habinshuti Gashotsi Byongurenya Minani, none ukaba witwa Jean Pierre Jean Bosco Abdul Karim Mustafa. Ayo mazina y'abantu bapfuye b'Abarabu n'Abazungu. Akujya kumva z'abantu bavuga ngo bafite inyatsi ngo ndacuruze ngo nta kintu cyiza na kimwe ngo icyo nkoze cyose kihita kigenda. Kandi ikindi nanone ngira ngo icyungu cy'abantu bamaze kucyumva baraza gutanga ibitekerezo bandika message baguhamagara abonye baguhamagara batutse bandika message bahamagara no kuri iyi nomero. Noneho babashe gutanga inyunganizi turaza kubitaba rwose. Si icyo gusa, urumva ko abanyarwanda cyangwa se twebwe abanyarwanda twagombye kugaruka ku muco karande wa basogokuru na basogokuruza. Kuko usanga abantu aho abantu bavuga nk'ubu abantu bagenda bavuga ngo Ruganzu Ndori yari igicucu. Wari wabyumva wowe? Hari n'ababitukana umuntu akagutuka ngo igicucu Ruganzu. Oya, reka reka, ibyo bintu sinabivuga ngewe, si nanabyumvise uri kubivuga nahunga. Oya, hari ababitukana. Ariko nanone iyo turebye hari abazimu babaga bafite imbaraga. Babaga bafite imbaraga rwose nk'uko Abarabu bambaza Muhammad. Bakamwambaza bavuga ngo yabonekewe n'Imana, abintumwa y'Imana, ndetse bagafata n'igihe bakajya muri Arabia Saudite kumwizihiza no gukora umutambagiro bagira umutagatifu. Yego. Bureba bari kwizihiza kwizihiza umuzimu wa Muhammad. Nta nubwo ari nicyo gusa. Mujye mubona icyo bita gutawaza. Wese wabubizi. Bureba bajya gusenga. Bire batawaza mu gitondo, bagatawaza saa sita, bagatawaza na nimugoro. Muri iki gitabo bita inkingi z'ubusilamu. Inkingi z'ubusilamu. Icyo nshimira abasilamu bo, ntabwo ndi bizimye ariko gira hari. Icyo nshimira Abarabu bo. Nuko ibi bitabo bo babitangira ubuntu. Ibi bitabo babitangira ubuntu. Ntabwo bigurisha. Urabona ukuntu kingana. Ibi inkingi z'ubusilamu. Inkingi z'ubusilamu ngiyi. Ntabwo bakigurisha rwose. Barashaka ko abantu bose baba abasilamu. Bakizera ibya Muhammad ndetse bakabatizwa bakitwa n'amazina y'Abarabu bapfuye. Urumva ko bimeze? Ndabyumva. Rero murumva ko ikibazo gihari, tugomba kugaruka ku muco karande wa basogokuru na basogokuruza. Ubundi byagendaga gute kera? Basogokuru babigenzaga gute? Habagaho ikintu bita kubandwa Imana. Imana y'i Rwanda. Uwe ni Imana y'i Rwanda ariko ni Imana y'isi yose. Nuko bantu aho byari bitandukaniye nuko Imana yirwaga handi ariko igataha i Rwanda. Kandi si nicyo gusa, iyo wamaraga kubandwa Imana y'i Rwanda cyangwa kubandwa Imana y'isi yose, bakwitaga n'izina rya sogokuruza wawe. Ubwo tuvuge nk'ubu wowe niba witwa Niyikiza ntawondereye, bakakwita ntawondereye Nsegahinga ari isogokuru. Samvura. Urumva rero icyo babaga bakoze byari ukugira ngo umuzimu wa sogokuru wawe utazagutera ukaguterera n'abantu ukakunyaga.
ariko nibuka twiga no muri Kongo muri muri za 88 za 89 bakwitaga izina rya so ni ryawe bakaza gukira indiri no muri Kongo niko bimeze ariko akwita nikiza naho ndireye bakaza gukira rya ndiri ryawe Jonathan urumva rero urumva nicyo abazungu babonye ko abazimu bafite umumaro mu buzima bwa muntu abapfuye noneho bahindura n'ikinyarwanda urabona twebwe tubyita guterekera abazimu terekera abazimu n'ukuva na kera niko basogokuru babyitaga kwizihiza noneho abazungu babyita ngo iki babyita ngo nukwizihiza abatagatifu urumva bitandukaniye urumva abatagatifu barapfuye n'abanyarwanda nabo bapfuye n'abazimu n'abatagatifu nabo bapfuye n'abazimu ariko noneho kugira ngo baze kutuyobya imirari baravuga ngo nukwizihiza abatagatifu ntaga rukwizihiza abazimu n'abatagatifu kandi abo batagatifu barapfuye noneho kubera ko guterekera abazimu no kwitirirwa abazimu bifite umumaro bituma batwita n'amazina yabo bantu babo bapfuye icyo mbaza abantu bakurikiye BTN TV cyangwa se bakurikiye iki kiganiro turimo baze kuduhamagara banatwandikira message ubutumwa bugufi turaza kububona ndetse n'iriya nomero iri no kuri WhatsApp ngira ngo hari abantu bari kuyibona uri kubugenzuzi bwa gahunda yigize hejuru kubera ko abantu bafite za televiziyo zibiromba ntago babyumva bashobora kuyibona BTN allo yigize hejuru yego mwiriwe umuntu wa Nyagatare ukurikiye ikiganiro kuri televiziyo nakomeje no kugerageza telefone yanyu rekirananira yakunanira kandi uyifashe indi ni abahaye ariko BTN yananiye iyo habishuti yakunaniye yakoreshwaga cyane yego twagira ngo rero muturenganure tubarenganure kandi ukurikiye ikiganiro nagikurikiye kiravuga iki ikiganiro ni cyo gusa murumva ko ikibazo twebwe abanyarwanda dufite n'isi yose ifite yego n'ukwitirirwa abazimu batari abacu erekeza aha ngaha kugira ngo nyitabe yego erekeza hano kugira ngo nyitabe hano niba ari mikoro yego n'ukwitirirwa abazimu batari abacu ukumva twebwe twiswe amazina y'abantu bapfuye kera cyane baguye kugasi n'urugero BTN allo allo bahamagara kuri iyo nomero nta kibazo bari kwirwana hari benshi yego mu karere ka Nyagatare ndakumva ntabwo iri kumvikana telefone kadushaka kuryo dushyiramo nkwereke gakeya ntabwo ndi kumva shyiramo operereri yawe yaraniye kuyishyiramo yego kubera bari guhamagara biri kuhita bivamo ntiwapfa kubibona nako abaturage batangiye guhamagara ari benshi cyane ariko umwigisha mana y'u Rwanda niwe turi kumwe habishuti icyo telefone yabaye hano ubu ni habishuti gashotse ibyo ngororanya minani tuvuga ngo abantu bafite ibibazo byo guterwa n'abazimu abazimu b'amahanga abazimu b'abarabu kuko umuzimu wa so gukuru wawe umuzimu w'intwari y'u Rwanda umuzimu wa Musinga umuzimu wa Ryangombe umuzimu wa Nyabingi Nyabingi ni umukobwa wa Ruganzu Ndori nabwo yatera abanyarwanda ariko abazimu b'abagore bo ntibatera nyine niyo mpamvu abazungu bahisemo kutwita amazina y'abantu bapfuye bose ab'ibitsina gore n'ab'ibitsina gabo hagumva ba Jacqueline ba Jacky ntagumva ba Solange ba Diane ntagumva ba Sofia abo ni abantu b'abazungu bapfuye bo kuvuga mu mugabane w'i Burayi cyangwa se muri Amerika iriya kure noneho baravuga bati aba bazimu bacu kugira ngo twebwe tugire umugisha twebwe abazungu reka dufate aya mazina y'abantu bacu bapfuye tuyite abanyarwanda tuyite n'isi yose
ngeka ko nayo zongorane dufite mwino minsi kuko nimba abazimu abazungu aribo twambaza mu gihe basogokuru na basogokuruza baraho ngaho baza kudusura tukavuga ati toka kwa jina na Yesu. Urumva umuzimu w'umunyarwanda yabaye iki se ngira ngo yabaye nka shitani nubwo nta shitani yigize iba mu Rwanda kuva na kera nabyo turaza kubigeraho nubwo ndi iminota iri gushira turiko tujyana aha uyu muntu reka tumwitabe twumve alo mwitabe wumve alo nimba kizo o parere yawe uraho neza yego telefone yawe telefone ko irananiwe byagenze gute yego wari ufite uburwayi bwo mu mutwe wageze iwacu tugusabira kubazi mu Rwanda yego byagendaga gute cyangwa ni basogokuru wawe babaga bagusuye ukagira ngo ni ibindi bindi cyangwa se babazimu b'amahanga tubatirizwamo ni karibu ni karibu rwose uzagera iwacu dushime Imana y'u Rwanda duture n'abazimu b'u Rwanda nkuko abazungu baterekera Yesu bakavuga bati tugiye kurya Yesu bakamurya mu mutsima hano wa Nyabugogo amasaka ya Nyabugogo hano bakahindura umubiri wa Yesu hanyuma bakawurya amahoro ndibona n'undi wahamagaye hari alo uraho neza witwa nduherereye he uradukurikiye mu kiganiro were Gisenyi arani w'umuzungu kutavuza izina rya kanyarwanda ry'abanyarwanda habarugira urumva rugira ni rurema ni habarugira ni ukuvuga ngo Imana ni yikugize wowe ugizwe n'Imana none inyunganizi yawe Nyabingi umukobwa wa Ruganzu ngo niwe wabateraga hanyuma bigenda gute mwagiye mu rusengero mu madini biranga hanyuma ubu byagenze neza waje iwacu tukubatiza mu bazimu b'u Rwanda hanyuma ubuzima bwawe bugenda neza amahoro shima Imana y'u Rwanda ushime n'abazimu b'u Rwanda uzabazanira amasaka ubazanira amata nk'uko basogokuru bayaturaga hanyuma tuyabature tuyature Ryangombe tuyature Nyira Ryangombe tuyature Ruganzu Ndori tuyature basogokuru bakubyaye hanyuma tuyature n'ababyeyi batubyaye u Rwanda rugira ubuzima rugira imvura rugire byose amahoro urakoze cyane gushima rwose ngira ngo abantu bashima bari bakeye ariko ababo bagerageje sinzi rero hari n'ibindi batuzaniye byinshi aribyo nshaka kuvugaho nubwo ndi abantu bagihamagara message zo sinzi niba twabona uko tuzisoma biragoye kuko ndabona telefone abantu bahamagara ari benshi cyane ngo abantu bafite ibibazo byabo by'abazimu b'amahanga babatera abazimu b'abarabu babatera cyangwa se n'abazimu b'imiryango babatera kuko urumva ikibazo gihari icyo ari cyo ukina komeje kuvuga urumva iso yarapfuye cyangwa se gukuru yarapfuye araje aji wawe mu rugo ninjoro kuko twabonye ko umuzimu ni igicucu basogokuru bari bazi ko umuzimu ari igicucu noneho sogokuru yaza kugusura akugezeho ukavuga uti mu izina rya Yesu umunsindire ukaba wirukanye so kandi noneho aho twasomye hano haravuga ngo abazimu bafite ubushobozi bwo kukunyaga kugutwara ibintu byose kubera ko ntago ubahirije umuco karande wabasogokuruza bawo bakakunyaga kubyara bakakunyaga guhinga ukezi bakakunyaga gutera akabariro nabyo babikora yambo bakakunyaga gucuruza ibintu wacuruze ntagire abakiriya binjiramo aribyo tuvuga ngo ni inyatsi iyo ni inyatsi inyatsi ni iki nabazimu niba abazimu b'abarabu n'abazimu b'abazungu batuzaniye bamaze kubatuzanira baduhuza abazimu b'u Rwanda bamaze kuduhuza abazimu b'u Rwanda bose baduhuriraho
abazimu abazungu baratwambura abazimu b'abarabu baratwambura n'abazimu b'abanyarwanda bacu baratunyaga baratwambura kubera iki nuko ntabwo tubaterekera ahubwo duterekera abazimu b'abazungu twebwe dufata dufashe umutsima umutsima tuwuhinduye turavuze ngo ni umubiri wa Yesu umutsima wahingiwe hano mu gasata w'amasaka amasaka bayakuye nk'ano mu gasata urabona cyangwa se amasaka yahingiwe hano ku gisozi bagakora mifu bamara gukora mifu cyangwa singano bakavuga bati uyu ni umubiri wa Yesu tugiye kurya bakaguhereza bati ni ikiza kiri umubiri wa Yesu utinde wakiriye ariko ni amasaka ya Nyabugogo ni amasaka yo mu Rwanda ni amasaka y'ibyumba ni amasaka y'iburasirazuba ni amasaka ya Bugande ni amasaka noneho agahinduka umubiri wa Yesu ariko ari guterekera Yesu umuzimu wa Yesu ariko ibyo basokokuru bakoraga cyangwa se ibyo abanyarwanda bagira basokokuru bagiraga na basokokuruza byo guterekera bagaha abazimu b'abanyarwanda twebwe ntabwo tubikora ariko se ubundi aba bantu tuvuga ngo yaba uwo bavuga ngo ni umwana w'Imana Yesu ni intumwa nkuru y'Abarabu intumwa y'Imana Muhammad tugereranije na Ruganzu Ndori w'i Rwanda habikorwa Ruganzu Ndori yakoze bishobora kuba biyingayinga ibya Yesu cyangwa se bikaba bibiruta cyangwa se ibikorwa bya Ruganzu Ndori bikaba biyingayinga ibya Muhammad cyangwa se bibiruta kuki twebwe tutagira umunsi wo kwizihiza Ruganzu Ndori ntago icyo abantu rya jambo navuze ngo abantu baravuga ngo igicucu Ruganzu njye numva abantu babivuze ariko binashoboka ni nkuko abantu bizera Yesu bavuga bati igicucu Yesu kubera ko icyo baba babuze ni iki barashaka ko abantu bizera Yesu bagendera hejuru y'amazi urumva ikibazo gihari barashaka ko abantu bizera Yesu bagendera hejuru y'amazi barashaka ko abantu bizera Yesu bakoraho amaraso agakama none impamvu abantu bamwe badasobanukiwe ibya Ruganzu Ndori wakorerwagamo n'Imana n'Imana y'i Rwanda n'Imana y'isi yose agakora ibitangaza agakandagira ku mabuye akazaho ibijanja amajanja y'imbwa akagira ibyo bita ibisoro cyangwa se akagira intango zihoraho zihoramo inzoga warabyumvise ibyo bintu abantu rero kubera ko ngo batabonye ubwo buhanga bwa Ruganzu Ndori baramutuka ariko se abizera Yesu abo umuntu akoraho bagakama amaraso amaraso ni bande bagakira umugongo ni bande ninde wizera Yesu ugenda hejuru y'amazi ninde wizera Muhammad ukora ibyo Muhammad yakoraga rero bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko uwo muzimu wa Ruganzu Ndori ndetse n'umukobwa we Nyabingi kuko ni wo abantu bamagana no mu madini kuko mu madini bavuga ngo twimukanye ngo ryagombe ngo twimukanye ngo Nyabingi ngo twimukanye ngo ibyo bintu byose by'i Rwanda ngo twirukanye ngo abazimu mwirukanye abazimu baheye muri kwirukana abazimu b'i Rwanda noneho mugatereka abazimu b'amahanga urumva ikibazo gihari ni kubera iki mushaka ko abazimu b'amahanga aribo baterekerwa n'intu bamara guterekerwa bakizihizwa kuko byise kwizihizwa ariko abazimu b'i Rwanda noneho ntitubaterekere ngo tubahe bya bindi ari byo twasomye muri iki gitabo aho bivuga ngo biba bisaba kubaha umutsima w'amasaka kubaha amata ndetse n'ibindi ahubwo twebwe tugaterekera Yesu tugaterekera ba Dawidi tugaterekera ba Salomo ndetse n'abandi ariko tudaterekereye abazimu b'i Rwanda hanyuma abazimu b'i Rwanda bakatunyaga umuntu akavuga ati ngiye abana bararabashikagurika ibitabo ko mbona biri mu buhanga cyane biri mu buhanga turaza no kurangiza duhaye abantu ntabwo biza kurangiraho iki ni cy'amusenyeri bigira umwami icya bisenyeri bigira umwami abagore muzabe hafi urumva uzi ko burya abantu bakoramo inda ntabwo akenshi ari imigenzo baba bagize cyane ndagisomye ndumirwa aho harimo byinshi cyane byinshi kabisa muzabe hafi kugira ngo igitabo cy'imihango n'imiziririzo imigenzo n'imiziririzo mu Rwanda muzacyumve mu nyabagore batwite oya ntabwo ari cyo gusa hari uburyo bwo kuvura amaso abantu badakoresheje imiti ibyo byose biri muri iki gitabo cy'imigenzo n'imiziririzo hari nibyo abagabo baziraga gukora nibyo abagore baziraga gukora nk'ubu aho ngo harahanditse havuga ngo umugabo uryamye ku buriri birabujijwe ko yafata amaboko yiwe akayashyira hagati y'amaguru aryamye kare ibyo abantu benshi bakora kino gihera barabikora ari umugabo ari umusore ari umugabo cyangwa se umusore akaryama agashyira amaboko hagati y'amaguru impamvu babikora bakumva ko nta kibazo gihari iki gitabo ku cyumweru abakiye tuzasoma cyane nimo ubwo ndaza gusomaho impamvu babikora ni ukubera ko bavuga ngo kiriziya yakuye kirazira uzi ko ari ibintu byica abantu
Musomyemo gakeya burya ngo umugore ugeze ahantu bari kubaga ntago mba kuba batamuciriyeho. Eh cyane ntago ari byo gusa aho ntago ari byo gusa. Ni ibintu byinshi. Yego. Kuko araho nasomyaho aho ngaho urabona ujubona abantu bafite amabere manini. Yego. Amabere manini. Ariko wenda ashaka kugenga zagira amabere matoya. Byanditsemo aho ngaho uburyo umuntu yazingaga amabere yiwe akaba matoya. Akaringanira. Ntugira ibere ringana n'injerekani. Iryo si byihebe. Wajya gutambuka rya ari umuntu iwacu cyangwa wajyaga wonsa umwana atubamuvanye mu mugongo yego akarizamura akarirenyeza umwana akagenda arisoma rwose cyane kubera amabere naye nubwo ari nibyo gusa ahangaha handitsemo kwa kundi bavuga ngo ufite abakobwa b'inkumi yego ariko abakobwa b'inkumi biri kubabwira uti banwa abakobwa abasore rwose ntibakabacokoze ndababujije ni mumbabarire igitabo n'ikizu urakinye ukababuza ndari ngisoma urumva uko bimeze nyine gutsirika abashimusi yego abajura Yabyoze tuzabibereka kandi byibinka hano igitabo kizabitsirika ibyo nibyo basogokuru bakoreshaga yego kuko ni migenzo n'imiziririzo y'abanyarwanda igitabo mu Rwanda bwa gihanga ngo mijana yarakwiye kugitunga igitabo mu Rwanda wese kandi nanubwo gihenda nabwo gihenda kuko uwumve kugira ngo musenyeri bigira umwana ajye kwandika iyo imigenzo n'imiziririzo yandike ibyo kubandwa ibyo guterekera abazimu byose birimo aho ngaho byose nabibonye kabisa ibyo guterwa n'abazimu nibyo gukira abazimu noneho twebwe tukajya gushakira hani ibintu bitaba ngo turi gushaka kwivuza ariko bya bintu twebwe twagagombye gukora byanditse muri iki gitabo hani Kigali se ubu rugero nk'ubu nk'umuti ngira ngo ni nk'umuti ni nk'umugenzo kera bakoraga ibyo kuvuga ngo mfite abakobwa banjye sinshaka yuko bazatwita ibinyenda atazagira ubatera inda ibinyenda abakobwa bawe ni ibisupusupu ni banyampinga mfite n'ibisupusupu ni bizungerezi ariko wowe ntabwo ushaka abakobwa bawe batera inda urashaka kubajyana muri wanapa ese basogokuruza babikoraga gute uzi icyo bakoraga bafataga iki nimba rakenda k'imbere kabo bakajya ukamanika bafataga akantu gatoya kuri uwo mukobwa wagiye imugongo wagiye mu kwezi bakagafata bamara kugafata bakagashyira ku mushumi ku mweko wa nyina bakagashyiramo imbere aho ariko bagashyize ku kibabi cy'umuvumo ubundi bakavuga ngo wa mukobwa we ntuzabyara utari wanyere ku muko iryo jambo gusa bakagashyira hari yabisupusupu yabigashyinyirwa byose maze abahungu bakajya bakaza bakabijyana nk'amasuka bagategereza ko bazamutera inda bikanga noneho igihe cyagera nyina akavuga ati anzaniye umukwe kakana kagakuraho kakana kagafata kakavana ahandi rero umukobwa akahita asama akabyara kandi ubu ngubu se byashoboka aho tugereye byashoboka ubu birashoboka ahubwo ikibazo ni ikihe ni bya bindi bavuga ngo kiriziya yakuye kirazira ariko umuntu wazanye ibyo bintu yari umuntu mubi ukunda kiriziya wenda gusa kugira ngo abanyarwanda bagumize banjye iby'iwabo noneho bituma twebwe imigenzo n'imiziririzo y'abasogokuru n'abasogokuruza tuyita hanyuma tumaze kuyita nuko biba birarangiye umuntu azi kirazira kurya byina birabujijwe gufata inyama byina abari gukenya bene nyina bene nyina bakabonye ibyo mu Rwanda nonye ibyo abantu biruga babyina bari kunyeza mishikaki bari kubyina urumva rero ngira ngo hari ni turivuze kubona umwanya wo kunyeza aho bizagira gucyumweru tuzakivuga iki ngiye kirahari ndashaka ko mu gihe turi muri iki kiganiro tuzajya dutahira kuvuga ibyo tuvuga gusa cyangwa se Imana y'i Rwanda turashaka kujya twerekana abantu uko basogokuru bakoraga bakora iyo migenzo n'imiziririzo noneho ntihagire ikibatera nk'ubu hari iby'umugabo azira hari n'iby'umugore azira ibyo byose ubu ngubu turabikora tukabirengaho hari uburyo bwo guhagarika amahindu iki gitabo gisomye gato hari ukuntu umugore agira irekwe n'ibya bitose agira igihe atwite burya ngo yarinze umugabo we n'umugabo ngo agira irekwe ibyo byose sinzira ibyo byose nibyo bavuga ngo kiriziya yakuye kirazira kabisa urumva si icyo rero hari abantu bari guhamagara reka twumve wenda ko baba barageze iwacu bakabandwa Imana y'i Rwanda tukagira icyo tubafasha kubazimu b'i Rwanda aroho muraho urahuraho witwa nde uherereye he yego uherereye he ukuri iki kiganiro inyunganizi yawe ni iyihe yego ikibazo wari ufite ni ikihe cyakiriye ku Mana y'i Rwanda umuryango byagaragara neza ukuntu nari nzi ko bimeze
abazimu b'umuryango baraguteraga bakakuniga ego none ubumeze neza nta kibazo amahoro amahoro uzaze uzane ibyo basogukuru baturaguza n'amasaka uzane uburo uzane ingano uzane n'amatanya madutura abazimu b'u Rwanda twere gutura abazimu abazimu b'abazungu n'abarabu amahoro amahoro dusigaranye iminota 5 ngira ngo turayisomamo message twitabimo n'abantu bakeye ndabona umwanya wabaye mu kibyo twateguye hanyuma bidakunze kuko ari byinshi twagombaga kuvugaho hano hari umuntu n'umuyobozi aritse ngo hero yego Yesu ntawe bahwanye mu isi no mu ijuru niyubahwe bwira uwo muntu muri kumwe niko ari kumbwira yaze kumpamagara nyuma yanjye nyuma yaho tarima tuganire kabisa n'isi no mu ijuru kuko tuzafata n'igihe tujye dutumira n'abigisha kuko turashaka ko nabigisha mana y'abazungu n'abarabu bazaza bazaza hano tukajya tubiganiraho abanyarwanda bakajya bakabona umucyo kuruta ko bajya bakurikira ikintu kimwe uraho neza uraho yego kanumva uyu muntu hari witwa nde uherereye he alo muraho muraho witwa nduherereye he yego inyunganizi yawe ni yihe muri iki kiganiro yego twagusabiye abazimu baramuteraga bari bamumereye nabi no kuzabwire mama wawe azane ibyo basogukuru baturaga azazana amata azane ibishyimbo azane nibindi gutura abazimu b'u Rwanda kuruta gutura abazimu b'abazungu n'abarabu urakoze cyane amahoro iminota yashize ngira ngo message hano zabazohereje iminota yashize ndabona dusigaranye iminota mike cyane kabisa iminota ine gusa yego ariko hano hari umuntu twa Musenyeri aroyize bigira umwami nta kintu atanditse rwose yavutse Rovende December 1994 yego apfa mu gihumbi kimwe 1986 kuri eshatu ariko imigenzo yose hano ndabona irimo kabisa abanyarwanda tugomba gukurikiza kugira ngo twere kugirwaho n'ingaruka ku cyumweru ntuzacikwe kabisa byose birimo kabisa byose birimo aho kuko ariyo mpamvu abantu benshi babyara abantu bahinga ntibeze babyara ibyana by'ibiharuro uburyo abajuru badashobora kukwiba nabyo yanditse mahonga abibonye kabisa nabyo abibonye kubyara ibyana by'ibiharuro byabandi bavuga ngo banyibye aho byanditsemo uburyo abajuru badashobora kukwiba si nicyo gusa ngiye uyu munsi nasomye aho bavuga ngo kugira ngo umugore wawe adasambana yego naramuka asambanye ngagumane n'umugabo bafatane bafatane nk'uko niki imbwa zimera nuza kugiha abanyakigali nabyo byanditseho hari abagore benshi bazafatwa reka twitabe uyu muntu nawe n'uko umuntu ari kugenda ari aho uraho kabisa yego yego witwa nde uherereye he yego yego ari nyabingi ari nyabingi umukobwa wa Ruganzu Ndori ari gutera abanyarwanda yego niba muteraga ariko byaragero nibibanane ntacyo badufashije by'abadini ubu tukagera iwawe abarwe badufasha rwose warakoze cyane ubameze neza ubameze neza rwose izo nyabingi bashyira ntabwo zikimutera hoye ntabwo nyabingi abanyabingi n'umunyarwanda akaba n'umuzimu w'u Rwanda ntabwo yatera abanyarwanda ahubwo uzabwire mama wawe aze gushimira abazimu b'u Rwanda kubera ko hari n'ikindi ntavuze urakoze cyane hari n'ikindi ntavuze hari iminota ndabona yashize message ndabona bari kutubwira ko ndabona we wagikunze menye kirimo ibintu byinshi bamwe ibintu byiza cyane kabisa byose ibi byose bitabo harimo ko abanyarwanda basengaga basengaga imana batagombye kujya mu madini yego kuko amadini abantu ni ngombwa ko bajya mu madini ariko igitabo cya Roy zibigira umwami yego gishyiraho abantu bakibone nta kintu yiki kabisa mwakibone n'uko kinahenda rwose igitabo cya bigira umwami ndabona kiri gutuma abantu Musenyeri Roy zibigira umwami Musenyeri Roy zibigira umwami murakibona imigenzo n'imiziririzo yose irimo ubundi yego nkeka ko ari yo mpamvu abantu benshi bari kugenda bapfa bururu bagapfa ibintu bibi cyane hano bari kuvuga mu bintu byinshi byinshi woroye amatungo woroye ibiki byose birimo ngiye mu gitabo nk'umuntu umwe hari dusozi uraho yego di witwa nde uradukurikiye mu kiganiro yego wageze iwacu hanyuma tugusabira ku bazimu b'u Rwanda
Yego, none ubu uramufite? Yego. Ubwo twagutsindiye babazimu b'Abarabu n'abazimu b'Abazungu bazungura hari ibyikubitaga hejuru ku nzu bakakubwira ko ari ibiki ari abazimu ngaho gira amahoro ugire n'ubuzima ndabona iminota yagiye uyu umwe uri kwiba allo urahuraho ndinde iminota yarangiye rasa ku ntego ngo ni biki yararwaye bakubwira ko ari biki ari umukobwa umukobwa wa Ruganzu ngo niwe umuteraga none ameze neza amahoro amahoro ngiraga iminota yarangiye murakoze cyane uzazana inzoga uzana n'amata dutura abazimu b'i Rwanda kuko ntago Imana bayitura abakomeza guhamagara akomeza guhamagara nubundi ugenda witwa kuko ikiganiro kirangiye burya televiziyo igira gahunda Jean Pierre kangushimire nako haba inshuti yego ni ah ni haba inshuti gashotsi byunguriranya minani reka ngushimire mbwira abakurikiye BTN TV ko ibiganiro bya BTN TV byo bigiye gukomeza kandi haba inshuti no ku cyumweru tuzabana kugira ngo tugende tubasangize ibitabo byose yego kuko hari byo wenda mwakoragamo amakosa mutazi ubwa bishuzaganya nazusobanura n'ibitabo ngende bidusobanurira cyane cyane ko byanditswe n'abahanga reka rero nshimire Pasi na Joseph abari kubanga bw'ibyuma shime na rukurikiranye BTN TV babwira ngo ibiganiro bya BTN TV byo birakomeje ciao ciao amahoro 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 amahoro